Uno munsi noneho ino filime mbazaniye ni filime idasanzwe, ni filime irimo inyigisho, noneho irarenze. Ihangane gatoya wicare uyirebe witonze kugira ngo witegereze umenye ibintu bisigaye biba muri ino minsi, abantu ukajya bagenda ubona ari abantu kumbi bararangiye. Hano ngaha ni uku tuyitangiye, dutangiranye n'umukobwa wari uri hano ngaha n'umusore wari uri hano ku irimbi, aje kwibuka nyine umusheri wiwe, nyine yakundanaga n'umukobwa agira ibyago nyine arapfa, aza hano ngaha kumwibuka yari yaje ku irimbi. Muri ako kanya hari undi mukobwa nyine twamubonye uburyo yajemo, araza nyine akajya amubwira ati wambonye, ariko umukobwa akajya afite ifiyeri nyinshi, ubona afite ifiyeri nyine idasanzwe. Uno musore akajya amureba akareba ukuntu nyine umukobwa ateye neza, umukobwa akavuga ati wambonye ariko urabona ukuntu ndi mwiza. Umuhungu nawe nyine akareba akavuga ati ati koko mbega umukobwa mwiza, ati ese uno mukobwa yageze hano gute, yaje gukora iki ku irimbi? Umuhungu agakomeza yitegereza umukobwa, umukobwa aramubwira ati ngaho rero niba ubona ko ndi mwiza, noneho ngwino unyegere, niba kuko ndi mwiza ngwino unyegere. Umukobwa ahamagara umuhungu, umuhungu avuga ati ati umukobwa mwiza se namwitesha koko? Umukobwa ati ngaho ngwino, ati niba ubona ndi mwiza nyine ngwino unyegere. Umuhungu avuga ati ati ibyo nari ngiyemo reka mbe mbiritse rwose, ati uriya mukobwa koko ni mwiza, ati si icyuki se we nyine, ariko ari kwiganiriza. Umukobwa akomeza yimaringa amubwira ati wowe ngwino gusa, ati ibindi byose urabimenya nyine ungezeho. Umukobwa nyine akomeza yikora ibyo ngibyo imbere ye, aho ngaho hari umumarayika waje muri ako kanya akaza abwira umuhungu ati rero wa muhungu we ibintu urimo ntabwo ari byo, ati wa muhungu we rwose wikurikira uwo mugore ntabwo ari mwiza, ayobya abantu, ayobya ubwenge bwabo, ati rero rwose wigenda ndakwinginze. Nta na kimwe yumvaga, umusore akomeza yigendera rwose. Umumarayika akomeza ahamagara avuga ati ariko waje wa musore waretse kumvira uriya ko atari umuntu, uriya ko ari umudayimoni ahubwo uri kukuyobya, waretse kugenda, waretse kumukurikira. Mu by'ukuri marayika ari kuvuga ariko uriya musore ntiyumva, burya ngo amatwi ari mu rupfu ngo ntiyumva, akomeza amuhamagara, ariko uriya muhungu bitewe n'ukuntu nyine uriya mumarayika yakomeje uno mumarayika yakomeje amwinginga, we ntari kubyumva, ahubwo we ari kureba nyine n'amaso akirebera uriya, akaba ariwe akomeza akurikira. Marayika avuga ati ubu koko uno musore agiye hehe? Ntabwo azi yuko uriya ari umushukanyi koko, atari kuko biri kose ndaza kugufasha wa musore, ntabwo uri buze kugwa mu kaga, ati kubera yuko ahantu uri kujya nawe ntabwo hazi. Marayika ni uko yagiye, wa musore akomeza yigendera agenda rwose avuga ati ariko mana yanjye, ati nk'uno mukobwa koko ubu ngubu ubwiza bwe arabuzi koko ko ari mwiza. Umusore ari kugenda, burya ngo ikizagusha abagabo ni amaso, buriya amaso y'abagabo nyine ni ikintu gikomeye, ati kubera yuko nyine iyo barebye bo bakora ibyaha, ariko buriya nyine bose ahari bibereye nk'impumyi batareba ahari banza bazajya mu ijuru, ariko amaso Imana yabahaye niyo abacumuza. Uyu nguyu nawe yarebye nyine umukobwa ukuntu ari mwiza, kandi mu by'ukuri yari afite agahinda k'umukobwa w'umusheri we wapfuye, yaje hano ngaho kumushyingura, ariko ibyo byose yabyibagiwe, nta n'agahinda gifite nyine, yabonye umukobwa uri kumubwira ati we ngwino tugende. Uno mukobwa imyitwarire afite ntisanzwe, uno muhungu nawe rero ari gukomeza akurikira, ariko mu by'ukuri nubwo akurikira ntabwo azi ngo agiye hehe, uretse kubona nyine gusa agenda, ariko ntazi ngo ndi kujya hehe, ni ikihe kindi kiri bukurikire. Wicyo ari kubona ni uko umukobwa ari kugenda nawe akamukurikira, kandi ibi ni ibintu bisanzwe. Hari abagabo nyine ngo ujya wumva ngo baryamanye n'amadayimoni, umukobwa ngo baba bageze mu cyumba nyine ngo agafungurisha ngo akaguru, ngo agafunga akaguru, ngo cyangwa akazimisha itara akaguru, cyangwa ukuboko kukaba kurekure, nyine ni ibi byose muba mwagiye muhura nabyo, kandi mwitonze mukirinda ntabwo mwahura nabyo. Ariko ibyo ngibyo nyine bibaho, ugasanga abakobwa benshi baje kuyobya nyine abasore, bakabatwara ubwenge, bakabagira nk'ibigoryi, ukajya ubona umugabo nyine ameze nk'inzanga kandi ari umugabo ubona nyine ufite igihagararo cyiza, kandi ukibaza ngo ni abantu ngo bamuroze ngiki, kandi ari abakobwa yagiye aryamana nabo, Ugasanga yaryamanyemo n'amashitani atabizi, ariko we nyine ari uko byagenze. Umukobwa akamutwara ubwenge nyine, akamugira nk'ikigoryi. Hari n'abo tuba twumva tukumva ngo babyenga abana, ngo ariko ngo abo bana nyine ngo ni abadayimoni, ngo bajya ikuzimu nyine, ibintu nk'ibyo ngibyo. Nangahe biba byaraturutse? Nk'ubu uno musore ari kujya hehe? Yakomeje gukomeza akurikira uno mukobwa. Mu by'ukuri uno mukobwa ntazi ngo agiye hehe, ntazi ngo ari gutekereza iki, ntazi ngo nta kintu n'iki na kimwe ari gutekereza. Ahangaha hari umugabo wari wibereye hano ngaha ku marimbi nyine, arimo gukora amasuku, nawe ari ako kazi kiwe yiberamo buri munsi, arimo kwikora amasuku rwose, avuga ati: "Aba bantu rwose barakabya nabo," ati, "kubera yuko banyongerera akazi," ati, "bampa imirimo myinshi," ati, "ntabwo baba bazi yuko umuntu nawe ananirwa koko," ati, "koko buri munsi ndahakora," ati, "inshuro ebyiri ku munsi," ati, "ngandebera nk'ibintu baba banyanyagije hano," ati, "ubundi ko baba bafite agahinda k'ababo bapfuye, ibi ngibi baba babinyanyagiza hano ngaha kugira bigende gute? Kwinezeza gusa?" Ati: "Sha, abantu nabo barakabya, bampa akazi bakanyongerera," ati, "njyewe rwose ibi ngibi ntabwo nzabivamo," ati, "ibi ngibi ntabwo nzabishobora. Nibazajya baza, njyewe nzambahereza ayanjye mategeko, mbabwire yuko bitemewe rwose ko hano ngaha kuhashyira imyanda," ati, "kubera yuko nazacika umugongo," ati, "si urabona ko umugongo nyiwufite?" Nyine arimo hano ngaha kwitunganya, arakomeza yitunganya, avuga ati: "Njye ngiye kuhakora bwa nyuma, ariko rwose umuntu uzajya uza hano ngaha aje gushyingura, aje gushyiraho indabo," ati, "njye tuzatubonana." Muri ako kanya akiri gutekereza ibyo, hari uwaje. Wa mumarayika yaraje, ariko nubwo aje, wa mugabo ntaramubona, yari yibereye mu bye. Arangije aramuhamagara ati: "Wa mugabo we." Umugabo agira ubwoba, ayikubita hasi, avuga ati: "Yesu we," ati, "mu izina rya Yesu," ati, "iki ni igiki?" Ati: "Uyu ni nde se kandi ndi kubona aha ngaha?" Abona nyine ni umuntu umuhagaze imbere. Aramubwira ati: "Rero wa mugabo we, ndakubona rwose," ati, "hangane nyine ndagukanze utari ko njyewe ndeba ntago nteye ubwoba, ahubwo njyewe ndi umumarayika," ati, "niyo mpamvu nkwinginze kugira ngo ube hari ikintu nagusaba kandi ube wagikora mu buryo bwiza, kandi rwose ndabizi neza ko uri buze kugishobora," ati, "ndakwizeye, ukuntu ndi kukureba nyine ndi kukureba nk'umunyembaraga." Ubwo ati: "Ariko se niba uri n'umumarayika, ntabwo waza mu buryo bwiza utaje ngo unkange?" Ati: "Reba ukuntu," ati, "uzi ko waneza n'uburwayi bw'umutima koko?" Ati: "Ndebera," ati, "Mana we," ati, "ubu si uko ko umutima wanjye urasubira ahantu hamwe?" Ati: "Uziko nari no gutekereza," ati, "wa muntu we, ureba nk'ibintu uba unkoreye, nibereye mu kazi kanjye, uri kuza unesha umutwe, unkanga unkanga," ati, "uze ko nari nguye hasi kuko byari bugende gute?" Ubwo yamubwiye ati: "Rero ntabwo nshaka kuvugana nawe ibintu byinshi." Kandi koko nyine abamarayika ntabwo bajya bavuga ibintu byinshi. Yamubwiye ati: "Reba hariya," ati, "hariya hirya uri kuhareba?" Ati: "Rero uriya musore ndashaka ugenda ukajya kumufasha," ati, "kubera yuko yakurikiye umuntu mubi, yakurikiye umukobwa, kandi uwo mukobwa burya ntabwo ari umuntu, ahubwo ni umuntu ushaka kumugirira nabi." Ubwo yamubwiye ati: "None najyangiye nkora iki?" Ati: "Urumva nabigenza gute?" Ati: "Mbabarira mama we." Ati uyu nguyu yamubwiye ati: "Rwose rero," ati, "wigira ubwoba," ati, "komera kandi ushikame. Wowe icyo ugenda gukora ni ukugenda gusa ukamuhamagara, wangiza ukamubwira ati uwo muntu ukurikiye rwose ntabwo ari umuntu, ni igini, ahubwo nugera aho akugejeje ari bukumerere nabi, ari buze kuguhemukira, ari bugutware ubwenge cyangwa se anakwice, cyangwa kujyane iwabo baguhe mission nawe uba umuzimu." Ni uko nguko yarimo kumubwira, amubwira ati: "Rwose genda ubimubwire, umuganirize, turebe yuko yagarura ubwenge," ati, "kubera yuko ubwenge bwe bamaze kubujyana," ati, "kandi rwose namara kumugeza aho amugeza rwose biri buze kumubera bibi." Aramubwira ati: "Basi genda wirukanke uze kumufasha." Uyu nguyu amubwira ati: "Rwose ngewe nigirira intege nkeya, ubwo si uwo mukobwa amuvuyemo njye akanyinjiramo," ati, "rwose nta mbaraga nyinshi nigirira," ati, "simfite imbaraga zo guhangana n'imyuka. Numvishe ngo imyuka mibi ngo ikwinjiramo ugasara," ati, "baze nsaze kandi nibereye mu kazi," ati, "ntiwaba unesheje akazi koko?" Ati: "Ndakwinginze, shaka undi muntu rwose, njye ndaguhakaniye," ati, "njye ntago nabishobora." Uyu nguyu yambwiye ati: "Rwose wigira ubwoba, imbaraga ufite ndi kuzibona, ariko genda uko ushoboye mu mbaraga zawe." Ati: "Kandi humura, nta kintu wari bukugire. Icyo uri bukore ni ukwiruka kuri uriya musore, ukamwirukaho, ukamubwira nyine akagira ute, akagaruka, kuko ahantu ari kujya rwose ntabwo ahazi, nawe ntabyo azi." Uyu nguyu aramubwira ati: "Nagira ikimbaho, njyewe nawe tuzabonana." Ni uko nguko umusore yatangiye kwiruka, agenda amwirukaho. Marayika nawe ari ahangaha nyine, ari kuvuga ati: "Genda, Imana iri buze kugushoboza." Ni nuko marayika nyine agenda. Si ngombwa ngo afate urugendo rurerure cyangwa iki nyine, ni uko nk'uko abamarayika bagenda. Uyu nguyu yagiye rwose amwirukaho, yanananiwe, uko barenga bararenguka, uko barenga bararenguka. Ageze ahangaha yaramubuze, avuga ati: "Noneho karabaye." Ati: "Ubuse noneho nkurikira we ari hehe, ko ntakiri kumubona?" Ati: "Ubuse ndamenya ari?" Ati: "Yemwe mwa bantu mwe, mugiye hehe?" Ati: "Ko ntari kubabona, mugiye hehe? Bimeze gute?" Akomeza ahamagara, ariko kubw'umugisha nyine yarakomeje arahamagara, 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 avuga ati: "Ubuse bagiye hariya? None se bagiye hariya?" Ati: "Ubu ngubu koko ndamenya bagiye?" Muri ako kanya baramubonye. Akomeza avuga ati: "Wa musore, wa musore, wa musore we, waje ahangaha ko undi kugushaka?" Ati: "Yemwe, yemwe, yemwe." Ariko ntibari kumva. Umusore ntahari, umukobwa yamujyanye nyine, yamugize nk'ikigoryi. We icyo ari gukora ni ugukurikira umukobwa. Umukobwa akomeza amubwira ati: "Wa musore we, we wicika intege, wirambirwa, ntugire ubwoba." Ati: "Se uri kumbona ko ndi mwiza nyine, ndi imbere yawe?" Ati: "Rero we ngwino dukomeze twigendere." Mu by'ukuri bakoze urugendo rurerure, banananiwe, ariko umusore umunaniro ntari kuwumva. We icyo ari gukora ni ugukurikira, akomeza akurikira. Buriya mw'abantu mwe, mujye mubanza mushishoze. Ntabwo ibyera byose ari amata, ntabwo abantu bose tubona ko ari beza nyine koko baba ari abantu, ahubwo hari abo ubona ari imyuka ariko ntube wabimenya. Niyo mpamvu uba ukwiye gushishoza, kuko abantu bose nyine bagenda ntabwo aba ari abantu. Ngo n'umukobwa mwiza, ngo yambaye neza, nawe urakurikiye, ngo ni mwiza, ngo uriya mukobwa si ubu, ngo buriya ngo turaranyira ijoro. Ibyo ngibyo rwose uba wibeshya, kuko isaha n'isaha uwo nguwo hari igihe watungurwa agukoreye ibintu bidakorwa. Muri ako kanya wa muhungu yamugezeho, amubwira ati: "Ahwi," ati: "Ndagufasha, ariko uranduhije." Ati: "Reba urugendo rwose nkoze." Aramubwira ati: "Wa musore, uri kujya hehe?" Aramubwira ati: "Ubu ngubu urimo kujya he?" Ati: "Reba ukuntu nkwirutseho, nanananiwe, ndi no kuguhamagara nturimo kunyumva." Aramubwira ati: "Ubwo ngubwo umuntu aguhamagaye inshuro zingahe zose ntabwo wumva?" Aramubwira ati: "Uriya mukobwa uri gukurikira uramuzi?" Ati: "Ko mbona washyushye, urimo kwirukanka nkaho nyine nta bindi bitekerezo ufite?" Ati: "Iyo uri kujya urahazi?" Umusore aramubwira ati: "Aho ndi kujya nyine ndahazi, uriya ni chéri wanjye, tumaranye n'iminsi." Ati: "Turi gutembera nyine, turi gutemberana." Utabwo wikomeza kundangaza, udatuma nansiga. Ati: "Ubundi wa musore, ubundi wowe uranshaka iki?" Ati: "Ndebera nk'ahantu ageze, nanjye nyihagaze ahangaha." Uti: "Naramuka nsize, uri bunjyane aho agiye?" Uti: "Usiko nta n'isoni." N'ubwo yambwira ati: "Oya rwose, uriya ureba ntabwo ari umukobwa, nta nubwo ari umuntu rwose, ahubwo ni umwuka, kandi ya myuka mibi nyine iyobya abantu, ikabatwara ubwenge, ikaba yanakugirira nabi." Uti: "Rero ndakwinginze wa musore we, wigenda wikurikira uriya mukobwa. Uriya ntabwo ari umukobwa rwose, nubwo uri kumubona ari mwiza, yambaye neza, uriya ntabwo ari umukobwa, ahubwo uriya arashaka nyine niba abantu bayobya abantu, akaza akagutwara ubwenge, ukisanga wirutse ku musozi wambaye ubusa." Uyu nguyu ati: "Ni akazi kabyo, ibyo ntabwo bikureba." Ati: "Njyewe icyo nitayeho ni uko nkomeza nkakurikira." Umwe ati: "Wa musore, wambabariye ukanyumva koko, kuriya mukobwa ari kugushuka, uriya ntabwo ari umukobwa." Ati: "Igihe nakubwiriye koko, sinzi kubwira yuko uriya atari umukobwa, ahubwo ari igini." Ati: "Ahubwo riraje rikonone, rigutwara ibitekerezo, nugera hariya nawe usanga urabuze, nawe ubaye nkawe." Ubwo yambwiye ati: "Saa rero ibyo ngibyo ntabwo bimfataho." Ati: "Ngiye nkomeje urugendo rwanjye, nawe ukomeza urugendo rwawe." Uti: "Winyinjirira mu buzima wa musore we, ntabwo uzi aho mvuye, ndetse nta n'ubwo uzi aho ndimo kujya." Ati: "Rero ndeka nkomeze nikurikirire." Uno muhungu ntabwo arimo kumva ibyo ari kuvuga byose, ntari kubyumva. Ari kumubwira umukobwa ati: "Ahubwo ndinda wa mukobwa we, dukomeze twigendere." Nta nubwo azi izina ry'uwakurikiye, ari ukuvuga gusa: "Wa mukobwa we, dukomeze twigendere." Nta n'ibyo azi. Uno muhungu yavuze ati: "Rwose nananiwe, nkoze ibishoboka byose nshoboye, ariko wapi, ntabwo birimo birakunda. Uno musore ntabwo arimo kunyumva. Ese biraza kugenda gute?" Uno musore byaramurenze rwose, birenga ubwenge bwiwe, akubita rwose. Akajya yikubita avuga ati: "Uno musore ntago yumva," ati: "Ni umuhungu mubi, ntago yumva rwose, nanjye ndananiwe n'igihe cyose nirukiye." Muri ako kanya wa mumarayika yaraje. Wa musore arikanga, avuga ati: "Ariko se uyu we ko agiye kuzanira umutima koko?" Ati: "Ibi ngibi nzabivamo." Marayika yamubwiye ati: "Wa musore we rero, ndabona ugifite imbaraga, ugomba kumurwana." Uyu nguyu amubwira ati: "Ariko wowe igihe nakubwiriye ntabwo waza neza, nibura nta nubwo wahera ruguru iriya ngo uze neza witonze gahoro gahoro." Ati: "Si ubu nundwaza umutima wowe, ninde uzagufasha?" Ati: "Urabona bizaba bigikunze se ko ngufasha?" Aramubwira ati: "Rero," ati: "Wa muhungu we," ati: "ibyo ngibyo reka tubyihorere," ati: "rwose komeza wihangane," ati: "icyo ugomba kumenya ni uko ntari umuntu mubi, ahubwo ndi umuntu mwiza. Niyo mpamvu nshaka ko dufasha n'uriya muhungu." Ati: "Genda wowe ukomeze umugendeho, wongere umuhamagare." Uyu nguyu ati: "Sinshobora kongera kwiruka, nananiwe. Ubu ndeba nari nirutse nanababuze, none ndumva narushye pe." Ati: "Ibyo ngibyo shaka undi muntu ubigukorera," ati: "kubera yuko ngenda naniwe," ati: "ndumva nta mbaraga nyifite pe, ndakwinginze wikomeze umbwira ibintu byinshi." Uyu ati: "Rwose humura," ati: "nanjye nje kugufasha, nabibonye yuko rwose," ati: "ahangaha imbaraga zawe ntabwo zakora," ati: "niyo mpamvu nanjye nje kugufasha." Ati: "Wongeye gukomeza wirukanke kuri uriya muhungu, umwirukeho nyine. Numara kumufata wongere umuganirize. Numara kumuganiriza nakubwiye ikindi uri buze gukora." Uyu nguyu ati: "Oya rwose, uriya muhungu ntabwo yumva, yumva nabi ngo ari kwiruka inyuma ya chéri wiwe." Ati: "Rwose imbaraga zanjye nta kwizera kundi nyifite." Ati: "None wongeye guhangana n'umudayimoni?" Ati: "Se urumva byashoboka gute?" Ati: "Ariko wowe abadayimoni urabazi?" Ati: "Njyewe nifitiye n'ubwoba, n'ibyo ndi gukora byose ni ubwoba." Uyu nguyu yamubwiye ati: "Kugira ngo ushire ubwoba," ati: "twara ino shapure." Buriya hari abantu benshi bizerera mu ishapure kandi nyine irakora. Buriya ngo kwizera niko gukiza, tujya tubyumva nyine ngo nahise wabwiraga umuntu ngo ukwizera kwawe kuragukijije. Uyu nguyu yamuhaye ishapure, aramubwira ati: "Rero akira ino shapure ize kuza kugufasha," ati: "yitware uze kuyambika mu gatuza kuriya mudayimoni, atari buze kuyitabura, bituma uriya mukobwa nyine abura, noneho uriya muhungu abe yagarura ubwenge." Ati: "Kubera yuko ubwenge bw'uriya muhungu rwose bwamaze kugenda." Marayika yamuhaye ishapure. Mw'abantu mwe mufate amashapure nk'aho nta kintu akora, nk'aho nta kintu amaze, aho ngaho muba mwibeshya. Cyangwa ugasanga nyine urayiha umwana akayikinisha, akirirwa ayikinisha nyine ayonona, kandi mu by'ukuri ishapure irakora. Niba utayizi ukwiye kuyiga ukayimenya kugira ngo ijye igufasha. Uyu nguyu rwose yaramubwiye ati: "Rwose urakoze, reka ngende bikurikirane, ariko nanjye basi urinde ubuzima bwanjye," ati: "nanjye naza kugendera mu bibazo." Uno muhungu akomeza amubwira, amubwira ati: "Rwose ndakwinginze umbabarire, nibura singira ikintu kibi kiza kumbaho." Akomeza uno muhungu avuga ati: "Ubuse koko ndibuse kubishobora koko ubu amadayimoni koko?" Ati: "Imbaraga zanjye kari nkeya." Uyu yamubwiye ati: "Imbaraga zawe rero ndabizi koko ni nkeya, ariko kwizera kuri bugufashe kukongerere n'imbaraga." Aramubwira ati: "Ngaho rero genda, nurangiza ubikore nk'uko mbikubwiye." Uyu nguyu yavuze ati: "Mana mfasha, Mana mfasha mbikore neza." Yakoze ikimenyetso cy'umusaraba, aravuga ati: "Mana ndakwizeye." Yarabanje nyine arasenga. Buriya nubwo afite ishapure utayisoma nta kintu yagufasha. Uyu nguyu yamubwiye ati: "Rwose genda amahoro kandi biragenda neza." Aba ngaba bakomeje bagenda nyine, akomeza amubwira ati: "Wowe nkurikira, nkurikira, nkurikira." Uyu nguyu rwose nta kintu n'iki na kimwe kindi ari gutekereza uretse gukurikira umukobwa. Nta nubwo yamubaza ati: "Se wa mukobwa we, uri kunjyana hehe?" Ntabyo ari kumubaza, gusa bo barakomeje baragenda. Muri ako kanya wa muhungu yaraje, aramubwira ati: "Ariko se wa musore we, uri kujyayo ko igihe cyose nakubwiye nakubujije? Wikomeza kugenda rwose, wikomeza ukurikira uriya, ntabwo ari umuntu." Ati: "Uriya ntabwo ari umuntu, uriya ni igini gusa." Ati: "Rero wimukurikira rwose, nakubujije." Uno mukobwa akamubwira ati: "Rata ngwino twigendere." Ati: "Ngwino ariko tugende, bikomeza utega amatwi." Ati: "Ngwino yewe twigendere." Uno muhungu aramubwira ati: "Ariko se wanyumvishije, ubu uri kujya hehe?" Uyu nguyu aramubwira ati: "Rero aho njya ntabwo nakubwiye, ntabwo wakureba. Wowe genda iyo ugiye, nanjye nkomeze urugendo rwanjye." Abo ngabo ko bari kuganira na rya gini riri gutega amatwi nyine rikabyumva, rikamubwira ati: "Ibyo wibyitaho, wowe ngwino twigendere." Ati: "Ngwino twigende." Uyu nguyu akomeza amubwira ati: "Nta hantu noneho uri bujye kugira ngo unyizere, nuko ndi bukore ikintu uri buze kurebesha amaso yawe kugira ngo noneho wizeye yuko ibyo ndi kuvuga ari byo." Ati: "Kanze nkwereke." Nkwereke yuko uyu nguyu atari umuntu, ari idini. Wa muhungu yaraje mu gihe wa mukobwa yarangaye, amwambika ishapure. Undebere mu kumwambika ishapure nyine, iramuzengereza, iramuzengereza. Ndebera ukuntu yabaye. Aba ngaba nyine ntabwo baba bakorana n'amashapure, ntabwo baba bakorana n'abantu basenga. Reba ukuntu yabaye ikindi kintu, aba ikintu kiri aho ngaho abantu batabasha kureba, ndetse batabasha no kuba batinyuka, giteye ubwoba. Undebere muri ako kanya wa mukobwa yahise abura. Amaze kubura, wa musore yarikanze, aravuga ati: "Mu izina rya Yezu!" Ati: "Ubu ngubu koko uyu ninde?" Ati: "Uyu nguyu avuye hehe?" Ati: "Yezu dawe, ntabara!" Ati: "Ibi ni ibiki koko mbonye?" Mwamwe ati: "Rege nakubwiye ntiwanyumva, ngerageza uko nshoboye kose wanga kunyumva." Utariko nizere yuko noneho ubonye ukuri. Muri uriya mwanya uriya mukobwa yabuze, nibwo uno muhungu yagaruye ubwenge, ariko ubundi ubwenge bari babujyanye. Uyu nguyu avuga ati: "Ahwi!" Ati: "Ndarushye, nakoze n'akazi gakomeye." Ati: "Ndumva maze kuruha." Ati: "Inshuro zose naje nkwirukaho koko wa musore we." Ati: "Ntuzongere ujye ukurikira umuntu utazi, udafitanye nawe gahunda." Ati: "Kwa yuko rwose," ati: "Ubu se iyo naza koko wari bujye hehe, wari bugarukire hehe?" Ati: "Iyo naza kugufasha byari bugende gute wa musore we?" Uno musore nawe yumvishemo akantu kubwo, avuga ati: "Harya ubundi navaga hehe, narindi kujya hehe?" Ambwira ati: "Ngewe wavaga ntabwo mpazi." Muri ako kanya wa mumarayika yahise aza nyine, asanga arambwira ati: "Rwose wa musore we, ubikoze neza." Ati: "Ubikoze neza cyane." Ati: "Rero," ati: "uyu nguyu rwose uramufashije, utarongera agaruye ubwenge." Uyu nguyu yahise akora ikimenyetso cy'umusaraba, ati: "Rwose nawe urakoze cyane." Uyu nguyu arambwira ati: "Rwose urakoze cyane." Ati: "Kwa yuko umutaba." Uyu nguyu arambwira ati: "Rwose urakoze cyane, kandi rwose mumbabarire kuba nabaruhije, nabagoye cyane mu buryo bukomeye." Uti: "Nimumbabarire rwose, ntabwo ibi ngibi bizongera." Arambwira ati: "Kandi ntabwo byari bikwiriye, ariko nyine nabikoze." Uti: "Rwose ngiye guhera uno munsi njye nitwararika hano." Marayika yamubwiye ati: "Rwose tangira witwararike, ujye umenya neza ibigufataho, nurangiza witware neza, ntukazongere gukora ayandi makosa ukundi, kubera ko abantu bose ukurikiye ntabwo ari abantu beza, ndetse ntabwo baba bakwifuriza ibyiza." Uti: "Rero genda utangire ujye usenga Imana yawe, uyubahe, unayikorere." Uyu nguyu yamubwiye ati: "Rwose pe," ati: "ngiye kubyubaha, nubahe Imana yanjye, ndetse njye nanasenga buri munsi kugira ngo hatazagira ikintu cyongera kujya kinesha inzira nyine, nkagira ubwenge bukeya." Marayika nuko nyine arabyumvaga, aravuga ati: "Rero genda usubire mu buzima bwawe busanzwe," ati: "ukomeze wikorere imirimo yawe." Uyu nguyu yamubwiye ati: "Rwose se wa mumarayika we, koko nagushimira gute? Basi wambabarira nkaba naguhobera nyine, nkaguhobera nkumva yuko nibura ngushimiye." Ati: "Base waje tukajyana mu rugo ritaza no kunsanga." Marayika yarigendeye, yambwiye ati: "We kora ibyo nkubwiye." Uyu nguyu yatangiye kurengera, yambwiye ati: "Nese basi naguhobera, marayika?" Marayika nyine arigenda. Marayika se nyine baramuhobera? Marayika aba ari umwuka. Marayika nyine araza akakubwira, wowe ukajya wumva ijwi, ndetse yanabishaka akakwiyereka. Marayika amaze kugera uno musore yamubwiye ati: "Umva rero nkubwire," ati: "wowe ibyo bireke," ati: "ahubwo wowe fata inzira ugende mu rugo, uryame, uruhuke." Uyu nguyu yamubwiye ati: "Oya, rwose ntabwo mbyumva, ntabwo numva ukuntu rwose naringiye n'ubuzima bwanjye bwari burangiye." Uyu nguyu yamubwiye ati: "Rwose ihangane," ati: "genda," ati: "ujye mu rugo, uryame, uruhuke, usubize ubwenge ku gihe, unatekereze neza, woge, ugarure ubwenge." Uti: "Kandi nawe nzaza nyine ngufashe, ndebe yuko nyine nakuganiriza, ukongera ukagaruka mu buzima, ukongera ugatekereza neza." Umusore yararize, agenda karamwishe, arijijwe n'ukuntu yari akurikiye umuntu atazi, arijijwe n'ukuntu nyine ubwenge bwe bari babujyanye, yaramwoheje. Wa muntu we, nawe utazakora aya makosa, utazakurikira umuntu ugira ngo ni mwiza, kandi buriya abantu rwose, abakobwa barabashuka, ukabona umuntu ni mwiza cyane, ni ikizungerezi, nawe ukisimbukuruza ngo ugiye ngo kumutereta, ngo kugira abantu bakwemere. Uyu nguyu yavuze: "Imana rwose, Nyagasani, urakoze yuko umfashije, ntabwo nzongera gutana inzira." Uyu nguyu yamubwiye ati: "Basi se uba hehe kugira ngo njyewe nawe tujyane, nibura ino minsi ntarafata nyine gahunda, tube twibereye kumwe?" Ati: "Hari icyo bitwaye?" Uyu nguyu yamubwiye ati: "Rwose nta kibazo, ngiye kubera umuvandimwe, twibere inshuti." Ati: "Nta kintu bitwaye." Ati rero, ati ntuzongere rwose. Ni nuko nguko filimi yacu irangiye. Mw'abantu mwe mukunda kwirukira abantu, nizere yuko hano ngaha havuyemo isomo. Ikindi rero, niba ari ubwa mbere ugeze kuri ino channel, icyo ukora ni ukora subscribe, like, share ndetse na comment, ukajya utwandikira nyine muri comment, tugasoma ibitekerezo byanyu, ndetse na filime waba warabonye ntuyisobanukirwe, ukaba wambwira nkaba nayigushakira rwose, nkayigusobanurira, ukaba wasobanukirwa. Rero ndagushimiye wewe wafashe umwanya wawe kugira ngo urebe ino filime, tukaba tuyirangizanyije, twayitangiranye nyine tukanayirangizanya. Rwose ndagushimiye, kandi rwose uri umuntu ukomeye, uri umuntu w'agaciro mu buzima bwanjye, kandi rwose ino nkunga yawe irakomeye. Wowe kanze mbaza n'indi filimi nziza cyane, kandi iyo ngiye kubazana noneho irarenze, irenze iyi ngiyi. We niba wakoze subscribe, nta kintu na kimwe kizajya kigucika, tuzatubana umunsi ku munsi, umunota ku munota. Cawu.